mudugudu wa Rugogwe umugabo yavuye ku isafari hagasanga umugore we ngo ari gusambana n'undi mugabo arabakubitaho uyu ngo wari waje gusambanya uyu mugore yavuze ko ngo yari yaje kumuvura. Ndahiro Valence Papi harakomeza n'inkuru irambuye. Uyu mugabo yashatse kunsenyera kuva kera ariko abigezeho kuri finale ubu umugore nta kintu namukoreye umugore mu ruterera rwo kuri uyu wa mbere tariki 13 z'ukwa 12 2021 nibwo uyu mugabo Simewo yafatiwe mu rugo rwa Muhima Michel uzwi ku izina rya Mike ngo ni nyuma yaho Muhima Michel yaravuye mu kazi mu karere ka Rubavu yahamagara umugore we ahagana ku saa 5 n'igice bikira saa 6 z'ijoro ngo umugore akamwuka inabi. Ibi byatumye ajya gucumbika ariko akazindukiriwe mu rugo kugira ngo arebe icyatumye umugore amubuza gutaha. Ngatungurwa nuko yasanze Simewo yiryamaniye mu cyumba n'uyu mugore Akayezu Odeta wari umaze igihe gitoya asezeranye na Muhima Michel. natashye ngeze mu rugo hari nko mu saa 5 z'ijoro umugore ntaragera mu rugo umugore ahitambwira ngo nushaka usubireyo ngo uko nuza turaserera urugo rwacu ntago ari roginike. Ndavuga ni simpa possible gusa turaserera n'umuntu hari ikintu twaba dupfa wenda kirenze duserera ariko kubera uburenganzira abagore bahabwa muri iki gihe ndavuga nubwo umugore ndavuze kuriya ashobora kuba ari zanzoga bawe anywa yasinze cyangwa se hari ibindi yishingikirije ariko reka nge ntanga amahoro nkati imodoka nsubirayo njya gucumbika ariko nteganye yuko ndi buzinduke mu gitondo nkareba icyo kintu kiri gutuma umugore ambwira ngo turashwana ningera mu rugo no gutaha mu rugo no gutaha mu rugo ngo aho naraye nazindutse mu gitondo saa 11:10 mbangeze mu rugo direct nkigera mu rugo ninjiye nakomanza abana baranyungurira ku gipangu ndinjira mpageze ngeze muri salo nk'ibisanzwe mbona inkweto z'umugabo muri salo ngibazaho biranyobera ngiye mu cyumba cy'abana ngo ndi ko hari umushyitsi waharaye mbona nta mushyitsi waharaye ndabaza nse umuntu waraye hano muramuzi bati ntago tumuzi mwamubonye se bati ntago twamubonye bigaragara ko umugabo yitwikira ijoro ajya kuza. Ubwo twageraga ku saa 12 twasanze umukuru w'uyu mudugudu ndetse n'abanyerondo babaza uyu mugabo icyamuteye kuza muri runo rugo akingura icyumba nka nyiri urugo rwose yemye mu gakote k'imbeho avuga ko yarazaniye uyu mugore Akayezu Odeta umuti akarara ahubwo. Ndaje gushaka umutima w'urwaye umutima w'urwaye reba ko umukozi wa tata avunitse. Mu ijwi ryuje ubwishongozi bwinshi uyu mugore wasambanywaga Akayezu Odeta avuga ko isezerano yasezeranye n'umugabo we Michel ngo abifata nk'aho ari anniversaire yari irimo kuba ngo naho ubundi ibyo yakoze yabitekerejeho. Biriya mbifata nka anniversaire yabaye